ibyo bituruka aho ngaho aho tugenda n'abo tubana hanyuma nizo nyigisho tubona hanze ya Kiliziya Gatolika. Njye ni umukristo Gatolika, niba ko inyigisho nyine zijyanye no kwemera nziherwa muri Kiliziya Gatolika cyangwa se izindi nzego nyine za Kiliziya. Ahandi hose hanze isaha n'isaha wenda umuntu akamubwira ati wenda muri iri dini ndavuze ati ntibibaho, ntabwo Imana ibyarwa, ntibyara, ntibibaho, ntibyakunda. Atatiye birumvikana ko ari ikibazo mu by'ukuri kamukomvenga ati kubera iki mwambara ishapuri, ati reka reka muvanemo umujugunyi kuko tagize umwanya kugira ngo abyumve ngo biravanse. Ati birumvikana kweri, ati vana nkwereka Imana ivuga, Imana iravuga. Basi akaba aragiye. Ubwo nk'ibyonnyi uvuze ikintu gikomeye, ibyonnyi by'ukwemera muri ino minsi ni nk'ibi. Buri icya mbere navuga gutandukanya ndetse cyangwa ngo n'urubyiruko byabigoye cyane kubera yuko ngira ngo ubona ko abajene bagize umubare munini cyane w'abakristo uretse n'icyangwa ngo n'ahandi hose niko bimeze. Urubyiruko rugira icyo twita ihuriro ry'urubyiruko nyine ku rwego rw'igihugu forum national. Abajene b'icyangwa nibo ba mbere bazanye gahunda yo kwambara impuzankano cyangwa uniforme. Buriya abajene iyo ibibazo dufite byinshi byenda gusa iyo tubisangiye tukabiganiraho biragabanuka, ibyo twumva tumezeho neza by'umunezero by'ibyishimo iyo tubisangiye n'ubundi birazamuka hejuru. Ngaye ngo nshuti bakunze ba televiziyo icyagihire ndetse n'abakunze ba kiliziya abari mu Rwanda n'abari muri diaspora, Kristo Yesu akuzwe. Gahunda murayizi, gahunda intego nzaya mpora nyisubiramo icyagihire TV entertainment ya Kiliziya Gatolika ndetse n'iterambere ry'umuziki Gatolika. Niyo mpamvu muri aka kanya ndi kumwe n'umujene, turi kumwe ku mpamvu imwe muri izo ngizo mbabwiye. Reka abanze abasuhuze ibindi birakurikiraho. Murakoze cyane, ndagushimiye cyane ubuzima mpamvu zitandukanye ariko numva zose nyine nk'umujene umukristo Gatolika arizo zaduhuje uno munsi. Ndi umukristo uvuze n'umuziki, ndaririmba kandi mu bantu banyamuziki buri habamo n'abaryoherwa n'umuziki gusa ikaba naba ari abanyamuziki. Nshobora kuririmba neza ariko burya n'umuntu uryoherwa n'umuziki nawe burya ntabarwa mu banyamuziki. Murakoze. Amazina nitwa Rugaba Cyprien, ibyo nkora mu butumwa sinzi niba ubizi neza. Ntabwo mbizi. Nitwa Rwego Cyprien, nkaba ndi umujene mbere na mbere Gatolika wo muri diyosezi ya Cyangugu muri paruwase nziza ya Giheke. Iri mu paruwase akora ku muhanda ntago ari mabi kuko ariyo niyo tuvuzeho. Ni nko mu paruwase meza avuge gutya Gatolika, ariko niyo paruwase burya iba ku muhanda principal burya wa Cyangugu Kigali. Abandi perezida b'abajene wa diyosezi ya Cyangugu magara abajene baho aba kandi ndi na perezida w'abajene ku rwego rw'igihugu, ni perezida wa komite nasiyonali y'abajene Katolika. Murakoze. Bakunzi ba televiziyo cyagihire, murumva ko turi kumwe n'umuntu urenze, ni ukuvuga ni umukristu, ni umunyamuziki ariko mu bukristu bwe ubwo ahagarariye abajene ku rwego rwa diyosezi cyangwa no ku rwego rw'igihugu. Urumva ko turaza kumukuraho byinshi cyane. Spiria turakwakiriye. Murakarama, murakarama. Ndabishimiye kabisa. Yego. Turagenda tuvuga kuri buri kimwe kimwe, tubanze tukuvugeho nk'umukristu. Ariko umukristu nyine ntabwo twabivuga ku buryo bwo mukavuye, buri wese abafite umwe tuvuge ubukristu, hari abihaye Imana, hari n'abarayiki, ariko no mu barayiki buri wese afite aho yitagatifuriza. Ubwo witagatifuriza mu rubyiruko. Ubwo watubwira kuri eta y'urubyiruko muri duhere muri diyosezi ya Cyangugu cyangwa duhere ku rwego rw'igihugu, duhere muri diyosezi ya Cyangugu cyane cyane, bimeze bite urubyiruko mu bintu bijyanye no kwitagatifuza? Kuko urabizi ko kiliziya harya kiliziya uribuka icyo ari cyo byo muri Gatigisimu ntumbeye kiliziya ikizaniye kiza njye uko mbyumva Gatigisimu ntabwo mbyibuka neza ko bimeze ariko kiliziya badako ni ikoraniro rusange
ry'abantu ibyo wa Kristo ariko vanga kiriziya ni ihuriro rusange ry'abantu buriya kiriziya bitandukanye nicyo bita itorero kiriziya ho ntagari itorero vanga buri muntu wese umuntu wese ashatse yakaza kuko niwe ni wawo kiriziya no vanga isanuye universel niba nibuka neza universel urakongereho gato muri gatigisimu kiriziya n'umuryango mutagatifu w'abana bimara nakukibuke Gye cyo nibuka ni misa. Ariko ibyo uvuze ntago wibeshye nubundi nibyo byose biri muri byo nubundi. Umva no muryango mutagatifu. Donc urumva ko niba ari mutagatifu ufasha nabandi no kwitagatifuza nibiki. Nonewe mu kiriziya ibamwe abantu urubyiruko abakuze n'abato n'impinja nibiki. Mu buhagarariro eta muri diyoseze ya Cyangugu bimeze bite. Bijyanye nyine muri kiriziya bimeze bite. Mbo abajene b'icyangugu nyine rumva cyambe ni kimwe ngende imbuto yabo ndumwe mubano bahagarariye abajene b'icyangugu bihagaze neza byo twita ubutumwa cyangwa ikintu babushyo bahagaze neza buri cyangugu tugira ikintu kanyite nk'agashya agashya nyine mwigeza butumwa ngira ngo ziko turi mu mwaka nyine wa yubire hari agashya k'icyangugu usinita abantu bita bakatejiste dufite abajene bo muri komisiyo y'urubyiruko bakatejiste bigisha abajene bandi urumva icyangugu diyoseze ahantu ifite icyicaro ni mu mujyi ni Kamembe hari abajene baza kwashakira ubuzima bavuye nyine ahantu hatandukanye hari rero usanga ari umukatolika ariko niko baracikanywe wenda imyaka yo guhabwa amasakramenti wenda y'ibanze wenda ukaristiya gukomezwa ikagera yaragiye gushaka ubuzima nk'i Kamembe bikarangira abuze uburyo cyabwa amasakramenti dufite ishuri abajene bo muri komisiyo y'urubyiruko bigisha abajene bakuru arabusanga muhungana cyangwa wenda banakuruta bakabigisha nyine mu buryo buri flexible ku buryo kibaza ku mugoroba wa gatandatu wenda bataboneka bikagira ku cyumweru nyuma ya misa abajene kenshi usanga ari abantu bakuru cyane ku buryo bahabwa harabagwa batisimu harabahabwa ukaristiya harabakomezwa kubyo none nyarindi biba byiza cyane ubamva rero mu butumwa bwa rw'urubyiruko cyangwa ngo amajengo bimeze bite bimeze neza urumva abajene bazana abajene bene wabo bagenzi babo mu butumwa bimeze neza nyine ugereranyije ku ngoma yawe ndi gushaka umbwira gashye sumbwe ngo abajene bi cyangwa ngo bamufite udushya ni umwimerere wanyu nyine gereranya none mu gihe cyashize ubwo ku ngoma y'abandi n'ubu ngubu nyine utubwire ibintu bifatika nyine waratira abandi bagezeho ntago twabaragurutse kubera yuko tuvuze ko haraho twatembere kurusha abandi babanje haruko nabarimo kunenga mu gakeya hako nubundi wasanga bashize bari ngewe nkubwo ni president w'urubyiruko kuva 2016 na karindwi niba nibuka neza 2017 urumva umwana agenda akura bukeya buriya ntabwo umwana wa mugayira ko nyine turatira abandi bo muri yandi madiocese ibintu nyine mwagezeho kuva icyo gihe muri 2017 kugera ubu ngubu ibintu mwagezeho waratira abandi nyine ibyo nshaka mva nkubwo icyo cyambe cyabayo urubyiruko rugira icyo twita ihuriro ry'urubyiruko nyine kuri rwego rw'igihugu forum national aba jene bicyangwa nibo ba mbere bazanye gahunda yo kwambara impuzankano cyangwa uniforme y'udupira kwambara badge ku rwego rw'igihugu muri forum yabereye ahantu bita Rwamagana ubundi barazaga buri wese yambaye kuno nambaye na gutyo wambaye bagarara abajene nk'iyumbi nka bibiri mu bitatu gutyo byo utamenye ikintu bahuriyeho nyirizina ariko abajene bicyangwa nibo bazanye kuza bambaye uniforme imyenda isa kuryo uvuga ngo oh no bajene buryo bari muri forum yarimo ubundi ijambo ry'Imana ariho gahunda yabahurije hamwe ko ni kamwe abandi bazaga bambaye uko biboneye byarabaye n'umundi stage iyo gihe ariko ntabwo byari bibi urumva umunye n'umwana agenda akura mbe mu butumwa hari ukuntu abantu agenda batera imbere bitewe n'ibihe aho biba bigeze wenda suko wenda babanje bari babyibagiwe cyangwa bari bakabita ko ari echec oya wenda icyo gihe cyari kigezwe kugira ngo wenda bamwe bakangura abandi bagenda bateranwa inkunga ngaye nguko icyo nicyo kimwe cy'amere cyabaye ikindi n'icyo navuze haruguru iryo shuri rya Catechism ariko riri muri komisiyo y'urubyiruko Catechism ni ukuvuga
Gatigisimu ndibuka kera nanjye nkiri mutoya gatigisimu wasangaga hari bimwe tuvuge amasakaramentu kwa kundi nyine ari arindwi hamwe tubyigira nyine mu babyitaga ikibeho ni ukuvuga ko biri mu maboko yanyu ntago ari byose nivuga ngo ni gahunda inka special niko twabyita y'urubyiruko rwari rwaracikirije ruvuye mu yandi maparuwasi asandukanye hanyuma kubera impamvu z'akazi kubera impamvu zitandukanye batasha kuboneka reba nk'urugero kubona abana bigira wenda nk'amasakaramentu wenda y'ukaristiya abenshi baba barabaje n'imyaka 15 16 gutyo ariko arye wisanga ufite imyaka 20 waracika cyangwa 30 bityo ntihahite bisanga neza nk'abo bantu cyangwa se bite n'inshingano bafite z'akazi ntibashe kuboneka twari ni gahunda idasanzwe ivuga ngo abajeni bajusha ku buzima nyiri cyangwa nyizi naho bite kamembe hari gahunda isanzwe ya nyuma wenda y'amasaha y'akazi muze mwige hari gahunda isanzwe kwigishwa hanyuma igihe cyamara kugera nyine amasiko kwiga inyigisho zose bakagwa amasakaramentu nk'uko bisanzwe ni gahunda idasanzwe ntabwo ari kuvuga ngo abajeni niba bafite gatigisi mu nshingano ni gahunda idasanzwe ni umusanzu wabo mbese mu gutera inkunga abasanzwe bigisha abo bajeni ibyo ni bibiri iniforme niyo gahunda rwose ya Catechism ubwo n'ibindi bana nibotse neza ariko ibyo niyo binini ni byagashya cyane wow ndabikunze njye mbere yuko tujya ku rwego rw'igihugu ubona ari igiki nyine urubyiruko rwunguye diyosezi ya Cyangugu ku buryo iyo muba iyo komisiyo uyoboye idahari diyosezi yari guhomba kuko nk'ibyo yenda kwambara iniforme ni ibintu bisanzwe kwambara iniforme se uretse yakwa n'umuntu yambara agiye ku ishuri cyangwa n'ahandi ibintu n'agatigisimo yenda bari no kongera bari ababyigisha nyine ni igiki niwe musanzu mwatanze nk'urubyiruko kandi urubyiruko muri diyosezi ya Cyangugu niyo diyosezi ya Cyangugu y'ejo hazaza urabona ni igiki mwa mwayunguye ku buryo iyo nyine muba mudahariye yari guhomba murakoze cyane tugendeye mu by'ukuri nawe ujya mu misa ko byamera kose igihe mbiherukira mbere ko ajya kujya mu misa gutandukanya diyosezi Cyangugu n'urubyiruko bya bigoye cyane kubera yuko ngira ngo ubona ko abajene bagize umubare munini cyane w'abakristo uretse n'Icyangugu n'ahandi hose niko bimeze ni ukuvuga ngo uruhare rwabo ntabwo bigombera kujya kuruvuga ku buryo budasanzwe nk'uko navuga ngo muze murebe Yezu arahogeza amubaza se mwigisha utuye he arahabwa ati muze murebe buri ibyo babonye ntibatubwiye ariko uhageze watubona amakorari Cyangugu hari zo bita za Paul Cantores za The Gloria Day hari groupe z'abajene bita God Almighty Singers abajene nka barindwi babasore gusa bahavutse muri covid igihe ibintu byari bigoye hari zo hari kandi cy'akandidini kuri diyoseze buriya ku Paroisse Cathedrale buri centrale ifite korali y'abajene ikomeye hari zo bita za Decifitate hari amakorali akomeye cyane y'abajene kuryo ki uhasengiye inshuro imwe ntabwo misa eshatu zarangiye utabonye korali y'urubyiruko yaririmbye mu by'ukuri hari abajene bitabira misa birumvikana nk'ibisanzwe hari abari gusoma bahereza hari abajene baba bari kuririmba urumva abantu bakuyemo se misa ntabwo yagenda neza niko ntekereza wenda yagenda neza kurusha ariko uruhare rwabo ruragaragara kabisa aho ngaho uranyemeje hari terime nagiye gukoresha ariko reka nyihorere ariko ndemeye noneho reka tuve kuri diyoseze nabyumvise muri diyoseze ya Cyangugu urubyiruko rumeze neza umusanzu wanyu uragaragara mu makorali no mu butumwa muri kateje ibi bya gatigisimu n'ibyo byose biragaragara none reka tujye ku rwego rw'igihugu ndabanza nkwinjirire mu buzima bwawe wambwe ko uruyobora ku rwego rw'igihugu guse ku rwego rw'igihugu ubona ari nk'igiki nyine cyatumye baguhitamo mu bantu bose uzaba igihugu ukuntu kingana amadiyosezi angahe harya icyenda amadiyosezi icyenda akaba ari wowe bahize cyane rwose ubona ari nk'agakiki katumye baguhitamo aho ngaho urangoye cyane ariko buriya urumva icyo navuga cyane cyatumye bampitamo navuga ko ari nk'Imana ntabwo ari njye mu by'ukuri kuko
mba ubundi kate kore paraphrase neza kuri ry'ugo batwavuga ko ndi umuyobozi w'abayobozi babajene mu diocese kugira ngo byumvikane neza kuko urumva sinturuka ikibungo exactly eri mvango sinyobora sinturuka ikibungo nyobora abajene b'ikibungo sinyuka iruhengeri nyobora ariko mu bayobozi babo bahari ndu mukuru muri bo birumvikana impamvu nta yindi kubyamera kose mu bantu 20 bahuye mu 10 bahuye hari abo babona ukwe ko bayobora cyeke aba bahari abantu bantoye babivuge neza ariko ngiyeweho numvaga mu byukuri ntari mbikwiriye kandi bite ko ari ingabire y'Imana azavuga ngo sera grace de Dieu ni ingabire y'Imana none rero eta urubyiruko nyine bimeze bite mu butumwa ku rwego rw'igihugu bimeze bite bo undi hari gahunda ziba zikomeye niko twabyita ziba ziri muri komisiyo y'urubyiruko hari n'abajene bandi basanzwe bakatolika batazi ibyo bintu ari biki uvuga ngo abajene ku rw'igihugu hari gahunda ese waruzi ko habaho cyo bita conference episcopale ishinzwe cyo bita pastoral de jeunes cyangwa akanama ka episcopi gashinzwe ikintu nabo cyo ry'urubyiruko numva bavuga ariko ntabisobanukiwe neza nuvuga ngo hari aka kanama nyine gafite perezida wako n'icyo bari umusenyeri papias musengamana umwepiskopi wa byumba no kuvuga ngo kaba karimo cyo twita imiryango ya kiso gatolika yose nkora mutima abasaveri abaskuti bose karimo abawomoni bura buri diocese yose gira umoniye w'urubyiruko nuvuga ngo numupadiri wa garanira padiri wandi wose muri diocese memo no muri paruwasi kumanuka haba rero hari ibikorwa bikomeye biba kuri uru gihugu icyambere kiba sinzi niba ndajya wabimenya ko ntibyo mumenya ko umwanya uhagije kugira ngo mubimenye haryaba icyo bita assemblée générale cyangwa se nuvuga ngo ni nk'inama yaguye y'abayobozi b'urubyiruko ihuza abo bawomoniye bose b'amadiocese abahagarariye icyo bita inyitagiso gatolika cyangwa imiryango ya gisiro gatolika mu gihugu yose abahagarariye urubyiruko muri buri diocese yose tukarebera hamwe uko tugomba guhagaze iba nk'inshuro nk'ebyiri akenshi rero iyi iba inshuro ya mbere abari gukora nyine iby'ibanze bizaba mu mwaka ukurikiyeho umwaka nyine w'ubutumwa indi igiye kuba ibitegura icyo twita forum y'urubyiruko ibiro ry'urubyiruko abajene bahura baturutse mu madiocese atandukanye usanga nda bahuriye Cyangugu bahuriye ibyumba uherutse bahuriye i Kigali ese mwarabimenye babyumvisheho ariko nk'ubu bizabera mu Ruhengeri ubu niyo gahunda ikomeye turi gutegura abajene bose ba Katolika mu Rwanda abamva bishaka bafite ubushobozi tuzahurira mu Ruhengeri mu kwezi kwa munani rero ni gahunda ikomeye igiye kuzaduhuriza hamwe nk'abajene urumva hari aho imwigisho zitangwa zihabwa abajene kubijyanye n'ukwemera uko baho mu buzima busanzwe nk'abakristo basanzwe abaturage b'igihugu basanzwe hakaba hariho n'imyidagaduro muri abajene bahuye kuko baba basangiye nyir'ubuzima bw'urubyiruko biba byoroshye kugira ngo bahurize hamwe ubundi baravuga ngo peine partage diminue et la joie partagée augmente. Voilà. Abajene ibibazo dufite byinshi byenda gusa iyo tubisangiye tukabiganiraho biragabanuka ibyo twumva tumezeho neza by'umunezero by'ibyishimo iyo tubisangiye n'ubundi birazamuka hejuru ngaye ngo ku formula ni nkayo ntego nyirizina ibihari kwiga byisumbuyeho kubijyanye n'ukwemera kwacu nk'aho ikiswa katolika ikindi kwidagadura nk'abakina baturutse ahantu hatandukanye ndabyumva urakoze cyane Spiria ndashaka kukubaza nk'ibibazo nkibanza umbwire forum ni kera abantu bajya bumva iryo jambo ngo forum ni biki ariko ntibabisobanukirwe forum ni iki mbere yuko mubaza ibibazo forum twabyita nk'aho ari ihuriro ihuriro rusange noneho ibibazo urubyiruko muyenda mu gihe umaze uyobora urubyiruko ku rwego rw'igihugu ni nk'ibi bibazo nyine mbwira nka bitanu mu bibazo ku bibazo byo yari byinshi nka bitanu bikomeye kurusha ibindi wabonye urubyiruko rw'u Rwanda rwa Kiliziya y'u Rwanda rufite
icyambere buriya twavuga ntago yenda bitana nabigeraho byose nko kubivuze ariko nyine ibuka neza ko urubyiruko nyine katolika n'undi nabo narwo rubyiruko rw'igihugu cyacu ibazo bigenda bisa ndabisa bigenda bisya bisa icyambere hari cyazo cyo kubura amikoro bushobozi nyine busanzwe buriya nyine ku bantu twamwiyoboka amana cyane hari tuzi kunyura umuntu agaruyuguza hari umuntu nyine umubiri hari esprit hari na ame ariko nyine ku mubiri usanzwe icyambere abaje nabura nacyo cyazo cy'amikoro kujya mu misa gura n'abandi bajene kuza muri forum umva bisaba ubushobozi bufatika iyo rero adafite ahantu akura harigihe usanga afite umutima w'ubukristo ariko kugera mu ruhengero navuye nk'ibyumba wenda ni hafi wenda akabasha kuza ariko umuntu uvuye nk'ikibungo ugasanga afite umutima w'ubukristo ariko ntibyakunda mbuga amezi ya mbere kubura ubushobozi iyo niyo ya mbere navuga indi ya kabiri rero ntago ari ndivuga ngo ubushobozi usanga wenda bwo ku mubiri babura amakuru ajyanye nyine n'inyigisho za kiliziya hari abajene bari mu kiliziya nyine nk'aho ari batendinga ku cyumweru bagataburirwa irengero ntabwo ari impamvu za kiliziya ahubwo ari impamvu zabo burundu batumva neza ko kuza mu misa gusa ntabwo bihagije gusa ni byiza ariko bakwiye no kujya bahura n'abandi bajene bandi nyuma ya misa imiryango ya kiliziya gatolika bagahura n'abandi bajene bandi bangana bakaganira ku bijyanye n'ukwemera kwabo nk'abakirisitu gatolika mwe nabo ngaho baza mu misa gusa bagahita bataha yamaze guhabwa amasakramenti wenda y'ibanze yamaze gukomezwa ariko baje mu misa gusa ahita agenda ntabo wenda mu nkoramutima ntabo wenda mu basikuti ni wa wundi ejo wisanga yavuye nko muri kiliziya gatolika ya kuvuga ngo ubukene ikindi kubura nyine amakuru ahagije kujyanye n'ukwemera nk'abakirisitu gatolika ariko byumva mbara ko kuri ubushobozi byo byashoboka ariko ikibazo kindi cyo kutagira amakuru ahagije kwemera nk'abakirisitu gatolika abenshi nibo babyitera kuko ntabwo nyine begerana n'abandi bafite ubumenyi bwisumbuyeho bigera abapadiri bahugure nibo nyine abandi usanga ejo ndababwira ati musenga Bikira Mariya akaba ati azwi ari byo musenga amashusho ejo ndakabona turi kuramya umusaraba akaba aragiye ngenda bari ibibazo bibiri kimwe cyo ku mubiri gisanzwe ikindi ibibazo ngiye mbona bibiri biduhangayikishije ku buryo bukomeye cyane kuko ibindi byose bishimbye aho ngaho mbuga nkoranyambaga abasibya kiliziya aramutse afite izi nyigisho z'ibanze akaba yirwanaho akaba defanda kiliziya aramutse abonye ubushobozi burya nabwo hari igihe usanga yakakwiye kuba wenda ajya mu marete atandukanye kibeho wenda akajya n'ahandi nakunguka ubumenyi bwisumbuyeho ibyo bibazo bibiri byo mbona bikomeye byugarije urubyiruko mu by'ukuri urakoze cyane cya mbere cya mikoro cyo ntacyo nakirenzaho cyane ariko icyo ngicyo kijyanye n'ukwemera se ubona biterwa n'iki kubera iki nyine urubyiruko rwinshi nyine rudasobanukiwe n'ukwemera nyine kwacu nk'abakatolike bakize gatolika tugira nk'amahame y'ukwemera niko nabyita menshi kindi aba urubyiruko ruhabwa amasakaramentu y'ibanze akenshi bakiri batoya haba ari byinshi cyane utabasha kumva nk'urugero tubwire ibintu byoroshye cyo kwaza umujene ati se mu by'ukuri kuki tuvuga ko wenda Mariya ari nyina w'Imana wenda umuntu akamubwira ati wenda muri didini navuze ati ntibibaho ntabwo Imana ibyarwa ntibyara ntibibaho ntibyakunda atatiye birumvikana ko ari ikibazo mu by'ukuri kamukomvenga ati kubera iki mwambara ishapuri ati reka muvanemo umujugunyi kuko itagize umwanya kugira ngo abyumve ngo biravanse ati birumvikana kweri ati bana nkwereka Imana ivuga Imana iravuga basi akaba aragiye impamvu z'ibanze ni uko amasakramentu nyine y'ibanze kiliziya gatolika tuyahabwa tukiri batoya iyo tutabonye iyo ankadroma wenda y'amavumo dagaso gatolika cyangwa senda mu miryango iwacu tubaje guhabwa izo nyigisho n'ababyeyi bacu bafite wenda ubumenyi bwisumbuyeho kenshi turatakara pe turatakara cyane iyo duhuye n'akita nk'ibyonnyi biba biri tayari utarasobanukirwa akaba aragutwaye bifite imbogamizi zikomeye cyane nk'ibyonnyi uvuze ikintu gikomeye ibyonnyi by'ukwemera muri ino minsi ni nk'ibi buriya icya mbere navuga
buriya ibintu tubonesha amaso yacu ibintu twumva n'amatwi yacu akenshi ibyo bintu bituyobya bituyobya kuko rimbuga nkoranyambaga abareba abantu bigisha inyigisho zitandukanye ntago zose ari mbi ariko nayo afite afitemo iziyobya isambere abo bigisha bakita nka false teachers bari abigisha nyine ibintu bitasobanutse ku mbuga nkoranyambaga nibo ba mbere ikindi ni ibintu twita ibintu bita peer pressure nuvuga ngo ibigare tugenderamo ntabwo mvuze ngo wenda abakristu katolika bagendane n'abakristu katolika abakristu muri rusange gendane n'abakristu gusa abandi babareke ariko buriya abantu tugendana abantu tubamo akenshi nabo twinfluensa mu byo dukora akenshi ibyo nyine bituruka aho ngaho aho tugenda n'abo tubana hanyuma nizo nyigisho tubona hanze ya kiliziya gatolika njye ni umukristo gatolika nibwo inyigisho nyine zijyanye no kwemera nzihererwa muri kiliziya gatolika cyangwa se izindi nzego nyine za kiliziya ahandi hose hanze isaha n'isaha hari amadini abakeneye nk'abantu twita aza nko kurekrita kurekrita batekanye njye ku muhanda mpamagare abantu babwira ukuntu kiliziya gatolika wenda ari mbi babwira ukuntu papa ari mubi babwira ukuntu byahishe bivuga kuri kiliziya gatolika ngo ari ya nzoka nyina byumvisha ahantu bidasanzwe uramutse utari umukristu gatolika ufite inyigisho nyine zibanze zo kumva ko abantu kuko bari kwigisha ibinyoma bakona mvuga ngo kiliziya gatolika ihite guhomba ngayo nguko ndabyumvise ibintu donko ibintu byo kuri no mihanda byo kuri no mihanda kuri no mihanda arawari ibyoni none se mbere yuko tuyenda tukivaho kino urabona kiliziya wayigiriye inama nk'igisubizo nk'umuti watanga ni uwe kugira ngo urubyiruko rw'overcoming icyo kibazo ibyo byoni njye ngo nagira inama urubyiruko ntabwo yigira kiliziya kiliziya yo ikomeze gahunda yayo kuko no ku bwa Yesu burya ntabwo Yesu yigeze abantu bose bamukurikiza ntabwo byakunze nawe ubundi ari kumbaza iyo gihe ngo ati se uragira inama Yesu kugira ngo n'abafarizayo bose abazane mu kwemera ntabwo byashoboka kiliziya yaduhereje uburyo bwose bwo kugira amakuru ajyanye no kwemera kwa kiliziya gatolika reba urugero Pacis TV ifite imbuga nkoranyambaga Radio Marie ifite imbuga nkoranyambaga ishyiraho buri gihe igano ziri kuba habaye wenda kwizihiza wenda icyumweru cy'uburezi gatolika mu Rwanda ibintu byishijwe ni ibingibi papa wenda azasura igihugu runaka azihisha bino bintu kiliziya gatolika nta kidakora pe ikora ibintu byose muri buri paruwasi hari umuntu w'urubyiruko kandi paruwasi burya ntabwo ari ahantu kurikirana umuntu atagera kiza na kitakoze ahubwo abajene nyine bagira inama baprofite amahirwe niba wumva ari ikintu bavuze ahantu bakubwiye kumva ntucyumva genda kuri paruwasi ihuti ihuti ubaze padiri buriya padiri yagusobanurira aha n'abajene batazi ko buriya bazi ko padiri ari umuntu utagerwaho amwite gutyo hoshye mubone mu nzira mugatagara ahagarara nkubase bambwiye ko Mariya uriya mugore ko atari nyina w'Imana mbwira bimeze bite bambwiye ko bikira Mariya tizabonekera ikibe ko ari ukubeshya ko ari ngo nari nyarumaga nzi ko bavuze mbwira bimeze bite padiri yagusobanurira ahantu hose umubonye kiriza nari namara yigira ubwo abajene mungira inama yo guprofita amahirwe kiriza iduhereza bahure n'abajene bagenzi babo bafite ubumenyi bwisumbuyeho basanga padiri omoniye bari mu maparuwase uretse na omoniye burya na padiri padiri mukuru wa paruwase runaka na padiri mukuru w'urubyiruko burya ubona hafi mubaza amakuru kugira ngo ufite icyo twakwita nk'intwaro zihagije ku buryo uwo muntu uzabasha kugira ute kugutura hasi atuma ugenda tukwemera ejo bundi ugaruke usange n'undi wose ibyo wahunze ibyo wavuga ko wahunze nabo nibyo bakora gusa ngaya ngoko Spiriya urakoze nizere ko urubyiruko izo nama zikomeye cyane babwiye bazumvise muri presentation yawe bavuze kuri n'umunyamuziki watwibwiraho gato urumva abenshi bazi ko ubayobora nyine ariko ntabwo bazi kuri n'umunyamuziki ndi mvuza benshi ntabwo mvuze bose ubwo rero watwibwiraho nyine nk'umunyamuziki birumvikana buriya nyine nk'umujene uhagarariye abandi mu by'ukuri uba ugomba kuba nyine uri umuntu wa inspira nk'abandi niko ntekereza kuba kugenda buriya ufite inshingano zisumbuyeho ugomba kuba ufite n'imyitwarire nayo bitandukanye urushaho kuba uri Emmy pro akaba kugize nka perezida wa producer b'indirimbo katereka mu Rwanda
kuri imyitwarire ugomba kuyihinduramo akantu ubyamera akazi kuko wabonye inshingano nyine zisumbuyeho ariko njye na mbere n'ubundi niko nari meze sivuga ko ari ibintu bishyashya tuvuge nk'urugero muri paruwase ya Giheke aho nturuka aho nkomoka nyine mu muryango remezo cyo mfite korari mbamo bita Sencare Rwanga ni korari yavutse ubwo iyo paruwase yavukaga ko ntago imaze igihe kinini cyane ni korari irimo abajene irimo ababyeyi irimo abakecuru irimo abasaza iyo korari nyibabona n'iyisaha iyo mvuye mu kiganiro zindi zanjye iyo nsanze baririmbye ndabajoyininga mfite ikanzu yanjye y'umweru niho riteye ipasi iri mu cyumba cyanjye ndabajoyininga ariko kandi mba amakorari atandukanye korari bita De Gloria Dei yo muri Paroisse Cathedrale Cyangugu ikorera ubutumwa kuri Chapelle Marie Reine ngo nawe nyibamo kuva nka 2016 ariko vumanga n'ubundi hari kino kita nk'itsinda ry'urubyiruko n'abajene n'abasore bagera hagati y'abarindwi n'icumi kuko nyine hari abajya mu ndi mu nshingano zitandukanye bakaba bagiye bakora ubutumwa n'ubundi muri Paroisse Cathedrale Cyangugu muri santara ya Marie Reine n'ubundi stiri mbamo ngomba kwiyaranja nyine nk'uko n'ubundi bitwa God Almighty Singers cyangwa abaririmbyi b'Imana ishobora byose abo ni abajene n'abasore rwose ntabwo bitandukanyije ariko message batanga nyine mwigiza butumwa n'uko kugira ngo korari ikomere cyangwa muririmbe mu misa ntibigomera kuba muri abantu 40 kandi korari usanga ifite abantu 100 baha 30 basi misa ikagenda nabi si ukwigomeka abajene bari mu iyo korari baba n'uko ari bose yandi ni ukuvuga ngo kugira ngo twereke abantu ko muri bakeya mwaririmba n'ubundi misa ikagenda neza rwose turimba misa turi abasore gusa nka barindwi bose tukayiterura bikamera neza mubarizwa ubwo muri diyosezi ya Cyangugu cyane ariko Cathedrale ariko turimbana misa n'ahandi hantu hasi nk'urugero hari igihe twara nk'ubutumwa nk'ubu kugeza uyu munsi twarimbye misa witi Mutongo ni muri santrale ya Mutongo twarimbye misa muri santrale witi Muko ni muri paruwasi ya Mashyuza twarimbye misa muri paruwasi Giheke iwacu tuma ngo siba hari abasore nyamubona bibikwerere nawe urimo basohoye indirimbo ubwo si abo ngabo reka da baranabaje ni batoya cyane uri muri Gatolika umujene uzari umuntu umeze gute umujene se si umuntu udashaje nyine utaragera mu myaka nk'iyo ndimo reka nawe uri umujene kereka niba warabonye ubutumwa warabonye umuhamagaro twaje gusanga umujene ni umuntu wese utarabona umuhamagaro ntiwihaye Imana ntiwubatse n'urugo ariko ntukabye ngo uzane uruhara n'imvi ntukabye ariko mu by'ukuri niwe mujene nyirizina kuko nyine ari umuntu ugifite akabaraga urumva no mu butumwa nyine abanyaruka urumva ugira ngo dukora izo muvuma zose umuntu utari umujene biragoye utari kugenda utitira cyane rwose byumva nyine iyo gurupe mvuze hari gurupe njya nkubonamo nyine igiso yasohoye nk'indirimbo si iyo ngiyo rwose ahubwo dusogongeze ku ndirimbo rero mumaze gusohora ntanu twazisanga kugeza uno munota tumaze gusohora indirimbo zigera kuri eshatu hari iyitwa mbabarira indi yitwa gusa dufite uburyo bwiza bwo kubikoramo twaje gusanga hari indirimbo za kiza gatolika za kera ubu usanga batanazi n'umuntu wayihimbye kandi ziri nk'ubutumwa bwiza zenda nko gukendera nziza niho twahereye rero gusa nk'adusubire mu zo ndirimbo ku buryo nta kopi ziba zifite ubusanzwe usanga banazirimba babona mu muryango remezo nta baze nta rito nta tenoro zijya ku manota tukaziririmba mu buryo busa nk'aho bugezweho niko twabyita ariko tutishe umwimerere wazo ubwo hari bita kuzwa mucunguzi hari iyitwa nzashimira umukiza kugeza umuntu atari izo nkuru dufite ariko turi gutegura n'izindi ziri imbere nyine nk'urubyiruko iravuga kuzwa mucunguzi umwami w'amahoro umwami w'urukundo ni wowe nyagasani umushumba
tegeka Kristu, ingoma yawe izaramba iteka ryose. Amina, alleluya, amina, alleluya. Uzi kuririmba rwose. Nirwanaho. Izo ndirimbo twazibona he? Izo mumaze gukora. Izo ndirimbo dufite urubuga rwo kuri YouTube nyine rwitwa Goals. Atari goals nyine y'intego, cyangwa ni God Almighty Singers. You searchinzamo tubibona. Yego. Abakunzi ba televiziyo cyagihire, umuyobozi wacu w'urubyiruko ku rwego rw'igihugu ndetse no ku rwego rwa diyosezi ya Cyangugu, murumva ko afite impano nyinshi, anayobora n'iyo groupe, ahubwo ashobora no kuba yaranashinze. Yatubwiye naho dushobora gusanga ibihangano byabo. Tugana ku musozo rero, Spiria, umuyobozi nk'umuyobozi wa diyosezi, urubyiruko ku rwego rwa diyosezi ya Cyangugu, mubana gute n'umwepiskopi, mukorana gute n'umwepiskopi wanyu? Bo, ndabivugaho ndanka nyine nk'umubaje n'ibi Cyangugu birumvikana, nka perezida wabaje nyine ibi Cyangugu birumvikana. Inzego zacu ukuntu zigiye zikoze, urumva hari nyine perezida njyewe, hari abamoniye paruwasiyon na umoniye diyosezi, abamwepiskopi bacu tubana ku buryo bwa hafi, ku buryo iyo dufite nk'inama wenda y'inteko rusange Cyangugu abahari, yaba Musenyeri Igisonga, Musenyeri Inyasi Kabera cyangwa se umwepiskopi wacu, aba bahari iyo turi muri gahunda zitandukanye z'abajene. Yo turi ukwezi kwa mbere ni ukwezi kwahariwe igeze ku rwego rw'urubyiruko, baba hari mu bikorwa byose byacu, iyo tubatumiye baba hari rwose. Ikindi ntari yagirwa ahubwo, iyi groupe navuze yita God Almighty Singers, buriya mu ishingwa ryayo igitekerezo cyavuye kuri Musenyeri nyine igisonga cy'umwepiskopi wacu Kabera Inyasi. Muri COVID rwose yaravuze ati, n'ubu yaravuze ati COVID ubona yaje ni ikibazo, amakorali abantu benshi ntibemeye kuririmba, hari umuntu uritabye Imana, nyine twaje gutabara umuvandimwe wacu, turimo turabona bake ntakumirije aho ngaho, babaye umugisha birakomeza. Burya n'ikindi turi gusoza neza, kizi n'umwaka udasanzwe w'umuryango, abajene bose buri byinshi dufite tubikomora mu muryango, inama z'umuryango ziva mu muryango tuzumviye ko niho kiriziya y'ibanze bituruka. Hari n'indirimbo muherutse gusohora ku rwego rwa diyosezi ya Cyangugu yitwa ngo aryivuga gute umuryango, irahari ariko n'umuryango irimo umuryango nyine. Iyo ndirimbo yahimbwe na Thomas Bicamumpaka, ariko abisabwe yambwiye ko yabisabwe na diyosezi. Twakire, ntabwo mbyibuka neza, ujye kubireba tubirebe. Kwa tujye gusoza tutavuze ku ruhare rwanyu mu muryango, kandi yitwa Twubake Umuryango, siko yitwa? Twubake Umuryango Mwiza Unogeye Imana. Twubake Umuryango, urumva ko nzi ubwenge. Twubake Umuryango Mwiza Wow. Ubwo rero ahubwo se wa mugani mwebwe uruhare rwanyu muri muri mu mwaka udasanzwe uhariwe igeza utumwa ry'umuryango, ubwo mwebwe se uruhare rwanyu ni urubyiruko? Buriya ubutumwa dufite nk'abajene mu muryango, mbere na mbere umuryango nyine ubugizwe n'ababyeyi n'abana, papa mama n'abana. Akenshi rero usanga ababyeyi bacu ari abantu bakuze, niko tubibara. Abajene hari abajene bafite imbaraga, niko twazita, ni gufasha nyine ababyeyi bacu bari mu zabukuru. Ikindi mu bijyanye no kubaka umuryango nyine mu nyirizina, abajene bari mu miryango niwo miryango ejo hazaza. Bivuga ngo ni ukubaka umuryango nyine usanzwe uhari, ariko no gutegura umuryango nyine ejo hazaza. Uruhare rwacu ni ukumvira neza inyigisho duhabwa mu muryango, kugira ngo tuzabashe kubona imbaraga cyangwa ubumenyi buhagije kugira ngo tuzubake ingo zacu mu gihe kizaza. Urebye niko nk'abo butumwa bw'ibanze dufite mu kino gihe. Rwego rwa diyosezi ya Cyangugu, ndabikunze. Noneho tujye ku rwego rw'igihugu, uriya mu mwepiskopi ni papiasi, yego, we mukorana mute?
Nyikiwa Musenyeri Musengamana Papias ni niwe prezida wa CPJ cyangwa Conference Episcopale Pastor de Jeunes. Niwe uhagarariye nyine gisatondo ry'urubyiruko mu Rwanda dukorana mikoro bitandukanye byose. Ko ntacyo tegura atari atabihaye umugisha niko tubite gutyo. Cyane nuko nabivuze nyine gahunda zikomeye dutegura harimo izo nteko rusange zo kurebera hamwe ubyiko mu maparuwase mu diocese byagaze bite ikindi n'iryo huru navuze kuri rw'igihugu riba rimwe mu mwaka ariko habaye impinduka ku ngo zari bari rimwe mu mwaka wana mitese runaka ukurikiyeho habe urugendo nyobokamana ikibeho gutyo gutyo bina bihindagurikana ariko niwe mu byukuri uduhereza umurongo nyinderwaho ukurumva nyine aba jene twatukira abana dufite amaraso ashyushye twadukeneye umuntu mukuru uduhereza umurongo nyinderwaho niko dukorana muri make Spiria urakoze cyane wakoze kwitabira ubutumire hano kuri televiziyo y'icyagihire turizera ko ubutumwa uhaye abakunzi bacu n'abakunzi bakiriza ndetse n'urubyiruko by'umwihariko hari icyo buzabafasha ubwo ubutaha ni forum nirangira tuzongera tuganire turebe icyo twayikuyemo urakoze cyane urakoze urakarama